Ikaze inshuti z'akadasohoka, nkaba ngiye kubagezaho incamake z'amakuru, ngiye kubagezaho ibyamamare bibiri, Regis na Bwiza, aho Bwiza ari kujya ku bitangazamakuru no kuri social media zitandukanye akavuga ko ubusugi bwe yabuhaye Regis. Ese uru rukundo murubona mute? Bimeze bite iby'aba ngaba? Twakomeje, Regis akaba ari umukomedi ufite abasubscriber barenga 242,000, akaba yaratangiye ku itariki 27 z'ukwa kane muri 2019, 2019. Imbuga nkoranyambaga akoresha: Facebook, Twitter, Instagram n'izindi wazajya umusangaho ni Regis. Naho uyu mukobwa bita Bwiza akaba ari icyamamare, nawe akaba ari umuhanzi, ariko akaba ari umuhanzi, akaba yaratangiye ku itariki 29 z'ukwa mbere 2017, akaba uyu muhanzi akomeje kugaragaza urukundo hagati ya Regis nawe. Tugendeye ku giteranyo cya views, uko YouTube channel zabo zihagaze, Bwiza akaba afite miliyoni zirenga 22 za views n'amagana, uyu Regis we akaba afite miliyoni 21. Igiteranyo cya views zabo kuri channel zabo uko niko zihagaze. Nawe Facebook, Twitter, Instagram, nawe ukeneye kumukurikira ibyo akora wamusanga ku mbuga nkoranyambaga, ukazajya wandika www.facebook.com, wahita wandikaho /Bwiza, wahita wamusanga, wazajya wongeraho /Bwiza nk'ibisanzwe, ni uko byifashe. Aho uyu Bwiza yakomeje kugenda agaragaza ko uyu Regis ngo asa nk'umusirikare kubera komedi ajya akina, noneho ngo ntabwo bashobokana, ngo asa nk'umukomanda, ngo yazajya amukomagura. Urukundo rero nibyo baba barimo, ibyo nibyo nakubwira, baterana uwubyara, ibintu nk'ibyo ngibyo, ariko urukundo rurakomeje, ngo bari mu rukundo, ni ibya nyabyo, ngo bararyamanye. Noneho amafoto amwe yagiye hanze nyuma y'uko na Bwiza abitangaje, nyuma y'uko Regis nawe yaje gushyira amafoto hanze bari bihereye mu cyumba, bari kubikurikirana, bari kubinoza. Mbabwira ngo mukore subscribe, abantu mwese mugeze kuri uyu muyoboro wa YouTube channel mushya.